Twari turi kwahira ubwatsi mu birayi, noneho maze ubundi umusirikare araza ari ahantu mu gihuru, araduhamagara, ubundi turagenda, ari iruhande rwacu turagenda. Nyuma ubundi abwira akandi kana twari turi kumwe ngo kagende kajye kwarara hepfo, ariko njye ntabwo kari bose n'uwo arafata, njye asigara tujurungutana kugeza aho imbaraga zishira. Yari yagupfutse umunwa, byagenze bite? Yari yagupfutse umunwa? Yaratsindagiye umutwe ahantu ku giti munsi yaho twari turi, noneho maze ubundi ankubita umutego ngo hasi, noneho ubundi kuko nari nambaye ikabutura y'akabuce, noneho yanga kuvamo, ubundi ndayishwabura mu maguru. Yarabisubiye hanyuma bimaze kuba se batashye igihe waje? Yamvuyeho ariruka. Ese yiruka? Yari wenyine? Yari yambaye iki? Yambaye imyenda y'abasirikare. Uwo mukwe wamumenye? Uko byagenze bite mugukomera wenda uko mwagiye mu kigo cyabo, byagenze bite uko byagenze? Twari turi ku munini, bampiye imiti, ubundi turababwira ngo baduhe impapuro, banga kuziduha. Noneho ya modoka ya Toyota y'abasirikare tuza kutujyana iratuzana, tugeze hepfo y'iwacu iratubwira ngo iwanyu ni he? Turahabere. Babaza mama ngo warize, ngo n'umugabo wawe yarize. Rero ubundi tugeze mu kigo barambwira ngo nimwerekane mukoraho, cya kintu baba bambaye kiriho izina ntacyo yari yambaye, yambaye agapira gusa. Umaze kumukoraho byagenze bite? Bo bahise bava ku murongo, bamujyana mu modoka ya Toyota yayindi iba yijimye. Mama we bamujyanye ahantu mu biro byabo. Ujya kumukoraho ntabwo mama wawe yarebaga? Yari yagiye, bamujyanye mu biro. Hanyuma rero aho tugiye kwa muganga, ese twabisomeye ubushobozi ko byakugizeho ingaruka ku mubiri ntiwemeye kujya wihuta cyangwa? Ubundi twaratashye, hafi icyumweru kirangiye cy'icyo ngicyo niho nagumye kuva amaraso. Ubu byarakize? Bikize ejo bundi, ariko mu nda harageraho akandi. Aha se ibintu bamuhaye cyangwa se icyo ubuyobozi bwabafashije? Kereka tike twakoresheje. Kuri ubu se urebye ubona ubutabera hari abakuvuganiye, ubona ubutabera bwarakozwe, ubona yarahamwe, ubona ibyo bite? Ko bataratubwira izina rye se? Babijeje iki nyuma yo kumaze kumwerekana, bakubwiye ngo iki? Yewe, bahise batujyana mu modoka y'iyo Toyota yari yatuzanye, tugeza hepfo y'iwacu. Nta mpamvu wenda kizakurikiraho? Eh? Nta mpamvu wenda kizakurikiraho? Batugumishije aho ngaho, iyi modoka yari ikomeza. Ntabwo uramenya niba baramuhaye cyangwa bataramuhanye? Ntabyo ndamenya. Ibi tutaramenya. Ko bamuhaye. Nsabira gatanu. Ni cyo kibazo umwana wawe yahuye nacyo ku itariki z'ukwa munani? Umwana bamuhohoteye, ahohoterwa umusirikare. Umusirikare sinashoboye kumenya amazina. Umwana twahise nyine yageze hano mu rugo, njye sinari mpari, asanga uriya mukuru we. Ubwo rero usanga ahise ajya kwa muganga, yahise amukurikira nanjye, aramwakira ku kigo nderabuzima, aramusuzuma, bamuha n'imiti imufasha, bamwandikira tarasiferi mu miti. Ku Munini itariki 3. Ngiye hariya kuri polisi bambwira ko mba wita njyana umwana ntagomba kumuraza, aho se nkora uko ashoboye nguza amafaranga nta mujyana kwa muganga. Ntabwo bashoboye kumwakira muri iryo joro, bamwakiriye bukeye ku itariki 3. Ubwo umwana baramuvura, bamuha imiti, bamufata ibizamini. Ubwo imodoka ya gisirikare yahise inzana, banjyana hariya ku kigo i Nyamyumba, bambwira ko ibizamini ngomba guhita mbibona bukeye. Kugeza neza isaha ntabyo ndashobora kubona, ari nabyo nkirukanwa. Nta burenganzira rero umwana wanjye arabona kugeza neza isaha, aricyo kibazo ngifite. Nyuma yabwo naje gusubira kwa muganga agize ikibazo, barongera baramwakira, bamuha imiti, ahamagara ku Munini, babwira ngo nagumye anywa iyo miti, nzagumye nkurikirane. Kuri izi saha, kugeza n'izi saha, umwana rero iyo miti aracyayinywa. Ubwo rero abayobozi nabo nabo barabizi, mbese n'inzego zo hasi. Sinzi impamvu rero bagumye abandi. Nyine umusirikare nyine ahise abafata nyine n'ako kana, abaza ngo muri bande, ngo mwiga mu wa kangahe, muri kwabaza. Abana bahita ngo bagira ubwoba, barikanga, basi baburambitse nk'ari bari bagize ngo bukeye mama w'umwana we yari. Ubwo rero ngo baje kubitwa ntemwamubwira uko mwitwa, kwezi tugira ubwoba, nkomeza akaboko. Undi ngo baramubwira ngo genda wahera hariya hepfo. Undi ngo ahita agira ubwoba, ashaka umwiyaka, aranga amurusha imbaraga, ngo ndakwica, ndakurasa, ngo akajya anyereka imbunda ngo ndase, apfuka umunwa, agira gute, ambwisha hasi, arandyamisha, nsaba imbabazi aranga, ankuramo n'imyenda, ati ndakwica nutaka, ati natatse kangahe. Umwana rero bamusambanya nyine, ubwo ahita aza nyine kanko byagumye baramukomeretsa nyine, twaragiye aramwereka nyine. Imodoka yaratujyanye ya bakuru babo nyine, badukuye ku Munini, ati uragenda umutwereke, tugenda genda mubereke. Aramwitegereza, ati naramwitegereje kumenya izina. Isa n'iyi saha ntabwo twashoboye kumenya iryo zina. Hagiye umwana aramwerekana, agiye bahita banjyana mu nzu, rero banyaka indangamuntu yanjye, hanyuze nabo kwitegereza, bambaza amazina y'ababyeyi banjye, igihe navukiye nyine bahise bandika, bashobora kumbara, nkumva njye nta n'ikintu bashoboye kuba nanavuga, bambaga ndagifite. Nonese ubu impamvu naba ngifite ko Ko nk'ubwo bavugaga bati umwana bamukora nk'umushinga nk'abayobozi koko, nk'uko agiye hano ku murenge, umwana turi kumwe, bakamaze uko bimeze nko mu byifuzo, uwo mushinga ntawe bamukoreye. Cyakora ikintu bashobora kuba baramariye, iyo tike niba barayimpaye nayishuje bari bangurije, kugeza n'izi saha n'umutekano ndongera ndabimubwira, ntese kuki uko bambwiye ko bitagenze, byagenze gute nkagomya mwishyuza? Weho buramubona nk'abantu b'abayobozi bo hasi, kiriya si ikibazo, kuki mugumya mundiringana? Ni ukubera iki? Uyu munsi naho mbyukirayo ndambwira ntese kuki izo mpapuro muvuga ko atazi umwana kandi ibimenyetso byayo bihari, ni ukubera iki? Si ukundiringana cyangwa mfite ikibazo cyo ngomba kumuha umuganga nawe akamukurikirana, kuko njye ntashoboye ntanirwariye.